don't want peace. I want problems always. Rwose munyeshuri wanjye Lesitone, ndagushimiye kubw'amakuru y'igihuha watanze, ariko uyu munsi bigiye gusobanuka. Rwose ndishimye cyane, teacher, nawe kuba waje kugira ngo ufashe muri bino binyoma mwagiye mutubeshya. Noneho ndajya nkwibariza. Ok, reka iby'imvura tubiveho kuko wabivuze n'ahari. Uyu munsi reka tuvuge ku by'ukwezi kubera ariho turi, kandi ntuzane ubugoryi. Oya, aho biri ngombwa ngomba ngewe kukubeshyuza Turashize kuko ntabwo none. muzajya mutwigisha ibintu namwe mutazi. Erega natwe tuba twarabyize, nta mpamvu rero yo gukomeza kumata ibibazo. Ibyo ushoboye ndabisubiza, ibyo nashoboye ntumene umutwe. None se teacher, kuri ko mutangiye kwiregura, nari natangira kukubaza, cyangwa ibyo ntabwo bindeba? Ahubwo wowe mbaza vuba twere kwizimba mu magambo, umuntu afite ibintu byinshi byo gukora. Ok, reka nangire nkubaza. None se teacher, reka nkubaze kuri uku kwezi kubera ariko turiho, nicyo kinyoma cya kabiri tugezeho. Oya, turi ku isahani. None se wa debile we, ubundi uri kubona ngewe ntazi ko turi ku kwezi? Nta kibazo, ahubwo se ntagutindiye wasubiza kano kabazo: ukwezi gutuye Ariko hehe? umeze, ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko Erisitone bwinshi? mu Karitasi, Bite wibaza byawe? ikibazo kizima, uri kumva iki ari ikibazo? None se ikibazo mbajije cyapfuye? Niba cyapfuye twajya kugishyingura. None se wa muginga, uri kumbaza ahantu ukwezi gutuye, uri kumva nahabwirwa n'iki? Wajya ubaza ibibazo bizima kandi byumvikana, he? Hehe, icyo ngicyo kiragutsinze. None se teacher, iyo turi mu ishuri wirirwa utubwira ngo ukwezi kuba mu isanzure, none ugeze hano ngaha birakunaniye. Bivuge ko ibyatubwiraga byose wabaga wabihimbye cyangwa ari ukubeshya? Think say they wise. Aho nyine niho ukwezi gutuye. None se wari kumbaza iki kandi uhazi? Ibyo si njye ubivuze, hari ubwo ari wowe. Ariko ubundi ni gute wigisha ibintu utazi? Turashize none. Ibyo ntabwo bikureba. Mbaza ibyo umbaza, niba ibyo wambazaga byarangiye nigendere. What? Abanyeshuri mwese, reka nizere ko mwumvise kino kintu ko teacher yatubeshyaga. Nta kibazo, reka twikomereze ku kibazo cya kabiri. Toma, wabyumvise? Nabyumvise ko na teacher tubeshya. Sawa teacher, nta kibazo. Tukiri hano ku kwezi, wambwira ukwezi guhagaze kuki? Jesus is Ntabwo Lord. nzi ikintu guhagazeho sha, ariko niba uko guhagaze buriya gufite ikintu guhagazeho. Gusa hari ikirimo ra manza ntacyo ariko. Teacher, ibyo ntabwo bishoboka rwose. Twebwe se ko tuguhagazeho, ariko ko ngo nta kintu guhagazeho, ibyo se byabaye he? Ntabyo nzi, kandi nta mwanya afite wo kwirirwa ndi gusigana nawe ku bintu bidafite 12, ushenze gusa. No. Teacher, burya nawe uri inka, watwigishije ibintu utazi. Gusa ndumiwe pe. Turashize none. Ibisigaye ujye kubibaza nyoko.